Namwe sohorishwa mfite kintu wo binyundo hano. Nkamo kupeta inyundo nkahita murangiza. Ibintu bigahita bi. Oya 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 oya. Papa, ibyo bintu utazabitekereza. Uragira ngo nzakubura nkoko nabuze nyogokuru. Ese urajya hehe ko? Basa kumwe kamikaga mubira kunzoka. Koko inzoga yo munzoka kuri uyu urumwe. Oya. Icambere cyo wano mu nzoga uturana gasangira. Dushakisha akabaranyweramo. Usangira n'abantu benshi. Bakakugira inshuti ariko bose burya ntibaba gukunda. Papa. Maze iminsi ntekereza kuri ya nyana yimbwa ngo ni sakindi. Iyo nyitekereje mba numva na warabivuze gira ngo nayo ubusaza papa wavuga gukuri iranyere imbwa igomba gupfa sinabikubwiraga David sinabikubwira ukavuga ngo ngo namakimbirane ngo yabasaza ngo abira byinyanya bitekere n'ibiki byose sinabikubwiraga ukamindura umusaza ubuse noneho wowe urumva umeze ute noneho papa ubu mba nibaza kwere umuntu azakirogeshe agitume nkoba umuntu azakirogeshe kunuka matotoro umuntu azakica te kwere jyewe narabanje kubwira ibya sakindi kubwira ukuntu sakindi ari umugome kubwira ukuntu se ari umugome kubwira se ko ukuntu ari umugome yishe nyokuru wacu aramurangiza nkubwira amateka yabo yose wanga kuyumva Ubu bujye kintu nakorera sakindi uretse kugenda nkasanga yicaranye n'abantu cyangwa yicaye wenyine nkamwisuhurishwa mfite kintu wo binyundo hano nkamukubeta inyundo nkahita murangiza ibintu bigahita bira oya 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 papa ibyo bintu utazabitekereza uragira ngo nzakubura nkoko nabuze nyogokuru reka ariko nacyo cyapfuye oya papa reka ahubwo reka nkubwire inama nziza zagende dufate igihe ufate igihiri nanye mfate ikindi neza uboneze mu mutwe nanye uboneze mu mbavu kita kigwaho ngaho ku buryo nubwo bamuvura nubwo yahura n'umuganga wa hehe atazegera abona umuganga umuvura wamuvura ngo akire umva dukupite ariko twivuye imuzi nanye nayimbwa gusa kamubwire rero aho ngaho twaba tumuhamije ariko kereka tubikoze kigahita gipfa cyanapfa cyajya mu ijuru imana ikakirukanka ndakarakaraka ntabwo kiriya kizajya mu ijuru ahubwo papa nungutse igitekerezo buriya uwazagenda agashaka nk'umuntu akagenda akamusengerera ku buryo asinda noneho yamara gusinda natwe tukaza tugakubita ariko kubita utababarira tugakubita turi hafi uwo muntu rero Davide uwo muntu washiri ku bwoba nk'uko natwe twabushize ninde twamukuje papa uzi iyo mbitekereje mba numva ariko se ntabwo wari ugize se ngo nakwica oya ntabwo nakwica ahubwo se ubuntu wishe oya ntabwo nakwihorera ntabwo nakwihorera ibyiza si yose urayivunye reka ntabwo nakwihekura oya ntabwo nakwihekura se wari ugize ngo nakwica se wakizakishe gutya n'ubundi ko numva wabukishe nawe oya reka papa uzi ko wahita bakora iperereza bagakora ikizamini cyitwa autopsy bagahita bangwaho ishuri neza nanjye uwo muntu papa ariko bihibindi uriya we kansi kirakira bihibindi we ni mupanga ahita pya oya papa ntabwo njye nshaka ko hari undi muntu uzabidukorera ndashaka ko uzamukubita ikibando cy'umutwe ukamukubita ikindi cy'imbavu imitima yacu ikaruhuka reka ahubwo ubwo bihibindi n'umupanga ahita akinyuzaho aya
njyewe ndashaka ko uzakubita umutwe ngakubita imbavu kikagwa hariya none n'imitima yacu ikaruhuka wowe ahubwo reka nkwereke icyiza ni ugushaka bihe bindi ukamukubita inote ya senkani agenda amunyweshe ku buryo batandukana bose bagenda bakambakamba ntawe uzi yari kujya tugahita tubataka tugahita ku buryo ariko gahunda reka tuyipange buryo gahunda ni iyo ngiyo wowe genda ukore iyo diru ubihe bindi umuzane hasigaye cyikorere bihereye kumva ejo mu gitondo bagiye kugishyingura birangiriraho aho rwose nawe umuryango we n'umugore umugore apfakare nawe abindushye abana be babibirara birangire none ubona kubyumvise ukubyumvise rwose nkumva ko nawe rwose urumva ariko papa narenguzeza mu karongo none reka rero tubigarukiza gahunda iba iyo ngiyo gahunda ni iyo inyana yimbwa tuzumve ngo yapfuye Yes, hello. Hello. Oya ndarangije shaka. Oya ndarangije kwitegura ndaje rwose. Eh ndaje. Oya none hanga ngo tuvugane. Shigeye amasaha. Ntabwo magaye. Kongurira kafu rwabeza. Eh? Che nuka genda no masaha nokuri. Akose no masaha. Ugiye hehe koko? Ubu natekere kuma. Oya, basi tujenda kare ariko nuka genda no masaha. Nyuma ngende nzizane ye niba nawe mugiye kuzisangira ubahamagare bazana mu isangire ariko ntabwo nakwemera kugenda no masaha oya ikibazo ntabwo ari cyo sibyo urabese inzoka uri wenyine ntabwo ryo ikindi cyakabintu nyine bahamagare bazana ntabwo inzoka murafasha tukagucira oya sheri oya che nukuriraga nkanje wigenze gamanje oya sheri oya nukuri bahamagare basi baze hano ntabwo nakwemera kusohoka sinakubwiye ko inzoga yawe nyine itaryo nyine urabahamagara baze hano wowe nk'umwe nakabigo ngo tukaganirire nyumvirara ntabwo mpuze aho yahoshe oya rwose ntabwo mbyumva aho yahoshe urajya ngo bazavuge ngo ntegeko n'umugore ngo wampayicishwa kandi mvize ko twikundanira ko aya ninde se utegeka urugo rwawe oya nawe kandi ndakwemera ko kandi rwose ndakwemera ngo yewe uri njyaga yumva ukuntu uhise wemera nkaho nakubabariye nshamukesheje n'akabuga wawe oya ibyo ni ukugira ngo nanise kuki se akabuga utakambwembe rwose urabizi ko twumvikana mu rugo rwacu turumvikana ariko wapi ntabwo nkwemera gusohoka reka kandebe hirya ubwo yashe ndabizi ushaka kugenda ni ukugira Oya. Basi ndabarira rya none abagabo bagenzi banje batasura kasoza ko bumva ko nari. Mba ye. Yee. Kubera urukundo tuba twikundana. Bose rega. Oya. Bose rega agency ga manga. Mama rega. Sibyo. Ndabarira iminota. Ubone sanga. Imwe minota 30 wende. Ntabwo bari kurega bari. Sha wa mugabo. Sha wa. Chanumvise agacupa ko kashaka. Ngaho gente ndabizi kuko n'ubundi ntago n'undi sinakwangira ngo bireke. Ariko gusa ujye umenya ko umutima wanjye ubuhangaye tutareka. Tuzi sibyo. Kandi ngo nanjye ntabwo umwana sibyo. Oho neza. Ngaho gente ndashe. Sibyo. Eri ndabambuka. Nyine utabuke kuko mbamangayitse. Yenararebye gusa agomba
ariko ziriya gahunda twapanze sanga tugira hingaruka urashaka kuvuga se ko zitakibaye oya nzizaba David zaba ariko iki gihugu dufite iperereza rikomeye cyane General nsanga buriya buryo bwo kuba twamukubita ikintu agapfa iperereza rya perereza byanga bikunda bakadufata agapfa bakadufunga no kudukatira urumva noneho ndatekere ndavuga noneho reka dushakisha akabaramweramo usangira n'abantu benshi bakakugira inshuti ariko bose burya ntibaba gukunda noneho uretse ukajya wihutariko noneho wamenye akabara akunda kunywera muri ya mukubitwa n'inkuba noneho ukamenya n'abo bantu bakundana bakunda gusangira aho niho twakuramo umuntu noneho tukemera tukajya hakurya y'amazi umva kandi akazamushyiriramo byihorere byihorere ntiwibuka kapfuna muci papa ntago mba numva nana kavuga mu izina none kantuza kahese karakavuna muheto kaje hano wagira ngo nakagine kamasanduku ngo yabyenda karaka kigeze na sinkari byumve mu matwi yanjye gitinya akagabo kaje ngo kaje kunsaba ngo ngahe avance kankorere ngo serike ubwo araje ga na metero ampe mu burebure ampe mu buhagarike ampe mu butambike ngo agiye kunkora serikeye ubu ngo ari haruhanya akora serikeye yanjye ngo ashyizemo na verini ariko ahemutse ayinzaniye David akayikora akayizana mpita mwicanye umushyiremo ntabyaze papa naramushutse ngo azayikore ibyo mujye muganira ibyanyu na karakagabo ariko ubundi nuko usabye amakuru naramushutse ngo azayizane uburetse ngo ari harayikora ngo yashyizemo na verini ahubwo ubwo mukaganira kuri icyo kiga reka ibyo tubyihorere reka nacyo mujye muganira ibyo byanyu n'amasanduku ariko kare yakagabo n'ubu ngubu nuko ari icyo kintu nshaka kukubwira izina rye ntirikagere mu kanwa kanjye ko bimeze gute David kare yakagabo ngo nikanyabyenda ko gakubwa n'umuruho dore ni inshuti dore isuka n'agatebo uko kwa kundi bidasigana ni inshuti y'amagara dore urya koherwa mu gakinjira baza imigoroba yabo imigoroba yabo ni ukuvuga ngo reba kariya kabari kariya kare karimera neza niho banywera icyo ahubwo twagiye gutekereza kure ntago nari naributse ko maze kubabonana kakabari kari munsi y'ishyamba gutyo y'ishyamba katagira n'umuriro nijoro usanga hijimye nk'ahanywera ingege niho banywera we na karakagabo munsi ya rya shyamba rya pinusi aho ngaho niho banywera aho niho iki kibazo ikintu ngewe ni uko nashakaga kuzamwihorera ari ngewe ubwoko yanjye ibyo ni ibya gisore mbwira uko banywa n'abasangira nta kindi dore yewe sumbwiye ko kari akagabo kanyabyenda mwaganiriye ugenda umushake muzaganira azaguha detaye zose arazifite ko baranasinda wa mugani umva uriya niba ushaka amakuru ye gusa njye kari akagabo rwose ariko umuntu dushaka ni sakindi uriya mugabo mureke nakubwiye ngo mbwira abo bantu basangira ngatinya nk'uko ntinyuruka none se ni nyabyenda gusa basangira cyangwa hari n'abandi sinzi ariko icyo nkubwiye cyo kari akagabo kazaguha amakuru reka nkwereke ejo si weekend ejo ni weekend ngiye gushaka amafaranga 10,000 nguhe cyangwa 5 cyangwa 10 urumva uzitembereze gake gake ugereyo kare wigire nkwigune nkariya nawe usengere icupa urumva ntibasiba inzoga reka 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 ntibajye basiba noneho baze banywe n'inshuti ze basangire uhite umenyera inshuti basangira n'ako kagabo kariya ibindi yenda kazaba karimo numara kubamenya uzumbwira abo ari bo cyangwa se numbona nk'ufite nimero za telefone
umpaye akazi kagoranye nubwo wabona nimero z'abantu abo iza nyabyenda zo ndazifite oya iza nyabyenda we ntano ubona ubona zaya gutuma ikintu gicumva karakagabo kanta yubwoba we nuko bimeze ejo zaguha amafaranga uzatembereyo ejo nejo bundi uzabura abantu babiri nubwo utaboneze ayo manimero ariko wamenya amasura yabo kabwirudikana kana sibyo ibyo byo nakibazo ubundi twebwe nitumara kubona izo adresse neza urumva nzambuka amazi magari none se nyine zazana agafuka araha gusa bazamudomera mu kirahure imbwa iturike dusigaye twimereye gutya nawe ubonye ubundi buryo tuzakoresha umva n'isazi yamugwa nahita yuma umurozi ndamufite papa kabisa kandi nta leta ikurikirana amarozi cyacyo uranyemeye kizabyimba giturike giturike cyo kakubwa no twigaramye ariko nzabanza ndebe intumbi yacyo wenda nyishinyagurire njye nyikoba njye nyimwaza nyishinyagurire bagufata bahita bamuna kubiri akora igicucu nzabanza cunge ku ruhande ndebe hirya no hino oya njye ngikoba njye ngikoba uko bimeze rero